Reka tubasabe bahuze ubumwe bahuze ibiganza batwereke uko bazadutegurira igikoni. Kuhanga bw'ibyuma baturebere injyana nziza ibereye igikorwa nk'iki ngiki ariko munyabata labomba yakuwa speciale bat kandi si n'ibyo gusa ubu ntitukiri babiri turi umwe ku buhanga bw'ibyuma batuzamure injyana iyo ari yo yose tubereye igikorwa. Congratulations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations, I want the world to know I'm happy as can be. Congratulations and celebrations. Kongera mwitegereze ivo ivo itegereze rwema rw'inzira ruhamanya rw'umusore utebeza bigenga bigenga rw'ingeri nziza tumuhamashe pasifike pasifike rukanimba n'umugabo w'uruhame mu ruhanga rw'abagabo userukanye inganzo ngari ngaritse umuco nyarwanda umusore w'umusirimu utanga umusonga rero tumushimire ivo wamwitegereze icyo cyiza kizira icyacya icyatwohora na cyeye itegereze icyo gituza uzagiture muhatambagire bitinda guteteshe kumutanda gushinje kumuteteshe ngaho ivo ongera utege nk'inyambo uzamure ibyo biganza bishyire muri ibyo bitugu bitahiswe no kwikorera amakara byahetse imitavu yananiye umugwego cyane wavuga ivome abandi igisobanuro cyane bagubona amashyurufaya twakerejwe na tuki ubwo ni ugucereza kuremera buke ukiriyuze dutuza n'iwawe haturizema hatambagire bitinde uhatonere utete utone utambe pasifike atituye ubwabo utazi umwaga nguyu w'umutima wanjye washimye uzatonera kiteka abagira impaka bazateteke mpaka ati ubukwe n'ubutusa birangaragura nguyu pasifike atumishije ku bwawe atamaso yanjye ni wowe areba I'm not sure if you're going to be able to do this. Umuryango wagushimye ivone wacu wagira ikirahuri kikubereye pasifike wakira icyo kirahuri kikubereye umuryango wanyuzwe kuri cyo umutima gutegetse muri we atimaze kumva neza icyanga cy'ubuki amashime cyane abakuru barambwiye ngo umwari utahaze ntasasa uko bikwiye mumara inyota urukundo rwawe